ntabwo ntangira nababwiye ngo ringibi ntabwo tubyiga nk'amateka ntabwo ari gucumuga ndi ngo habayeho ahubwo turimo turiga izi ni inyigisho zidufasha mu buzima kugira ngo tubashe guhindura ubuzima bwacu ndagira ngo mbabwire abankurikiye bene umwuka nk'uyu nguyu ntabwo mubiri w'umuntu bene umwuka nk'uyu nguyu biragoye ko wabona hanze umuntu agenda biragoye yuko wabona umuntu agenda ngo ubuge ngo uyu mwuka arawufite kuko ni uyu ni umwuka utakubuza kwiga munkurikire neza ni umwuka utabuza umwana kujya ku ishuri ni umwuka utabuza umwana kuba yaba uwa mbere mu ishuri icyo utamwemerera ni kimwe gusa nuko azagera ku ntego y'ubuzima bwe uyu ni umwuka utabuza umuntu kujya mu rushako ntabwo gutangiye ni umwuka ukuza kuzagera ku nzozi zawe wari ufite muri rwa rushako uyu ni umwuka utangira umuntu kugira ngo ahindure icyerekezo cy'ubuzima ko iyo ugeze ahantu uvuga ngo ibyo nari niringiye ntabwo bigikunze utangira gutekereza gushakishiriza ahandi by'umwihariko iyi ntara itontoma ni umwuka ukubita isi y'ubukungu bw'umuntu Shalom ubwoko bw'Imana haleluya Yesu nashimwe cyane ndabaramukije mu izina rya Yesu Imana ya Isirayeli ibahe umugisha mwese uyu munsi rero tugiye ushize twarimo tuganira kuri iriya nyigisho ivuga ku ntare ya Samson uyu munsi rero tuje nanone tugiye kureba igice cya kabiri cyayo twibaze ngo aho twari turimo twibaza ngo se iyi ntare ya Samson yari ntare ki Yesu nashimwe cyane impamvu ki tuyita intare ya Samusoni cyangwa se turimo kuvuga ko ari intare ya Samusoni ni intare yateye Samusoni ari kumwe n'abandi bantu ari kumwe na se na nyina ariko ikimara kuza ngo amaze kurwana yahindukiye se na nyina arababo Yesu nashimwe cyane turumva ngo rero ni intare ya Samusoni cyane ko nanone aho bari bahagurutse iwabo mu rugo aho bari bagiye itimuna bari bagiye kuri gahunda ya Samson ko bari bagiye kumusabira irembo ni intare ya Samson kuko iyi ni intare yitambitse imbere y'urugendo rwe ni intare ya Samson kubera ko ni intare yamurwanyije wenyine ni intare ya Samson nanone turaza kubona ikindi gice cyabo aho yaje guca umugani arimo nanone abaza abantu abacira umugani abahihurizo ry'uko nibarisubiza azabahemba Yesu nashimwe cyane so ni intare rero ya Samson turimo tuganiraho nanone ntabwo ari uguca so guca umugani w'ibyabayeho ahubwo ni ukugerageza no kugira ngo wowe unkurikira wowe urimo kunyumva wibaze ngo ese iki gihe ko yari intare ya Samson uyu mwuka w'intare ya Samson muri iki gihe jyewe ni uwuhe mwuka naba ndimo mbona mpanganye nawo ni uwuhe mwuka naba ndimo ndwana nawo ni uwuhe mwuka uri mu nyitambika imbere usa nk'uriya mwuka wari muri intare ya Samson Yesu nashimwe cyane impamvu nyamukuru yo kwiga inyigisho nk'izi ngizi rero ni ukugira ngo dukoreshe urugero tubona muri bibiliya tubashe kurwana n'imyuka irwanya ubuzima bwacu ntabwo ari ukubyumva gusa ngo tubyumve biryoheye amatwi twumve ko ari umugani mwiza wahabayeho ntabwo ari ibyabayeho byarangiye na n'uyu munsi biracyahari ko buri muntu wese afite intare ye ahanganye nayo kandi iyo ntare igendeza mu bihe bitandukanye Yesu nashimwe cyane uyu munsi rero tugiye kureba ubushize twari ku gice kivuga ngo iyi ntare ya Samson yaje ryari yamuteye ryari twabonye amateka ya Samson twabonye ko Samson yavutse ku mubyeyi wari ingumba igiye kubyara byari bitakiri mu byiringiro yari afite twabonye ko marayika w'Imana yagendereye mama we twabonye ko marayika y'Imana yongeye akaganira na papa we akabaha amabwiriza y'uko uyu mwana azarerwa ndetse n'uko umubyeyi azitwara mu gihe azamutwite mu gihe rero cya Samson yari amaze gukura igihe yari agiye gushaka igihe yari ahagurutse iwabo ajyanye n'ababyeyi be agiye kubereka aho yarambagije umugeni aho yari agiye bari bagiye kumufatira irembo muri icyo gihe bari mu nzira bagenda nibwo bahuye n'iyi ntare Yesu nashimwe cyane niyo ngo rero muri kiriya gihe ubushize twarimo tuvuga ngo uyu mwuka w'iyi ntare uza ryari twabonye ko ari umwuka ukubita umuntu mu gihe ari mu cyerekezo cyangwa se ari mu nzira arimo agenda asatira guhindura amateka y'ubuzima bwe aho umuntu ahindura icyiciro aho umuntu ava mu cyiciro cy'ubusiribateri agiye mu cyiciro cy'urushako
aho umuntu agiye gusohoka ku rwego rumwe rw'ubuzima agiye kwinjira mu rundi rwego rw'ubuzima ariko cyagiye nanone iyi ntare cyangwa se uyu mwuka uza gukubita uyu muntu kugira ngo umusubize inyuma twawuganiyeho cyane tubona ukuntu ari umwuka ukubita umuntu ugiye kuva ku cyiciro runaka azamuka mu kindi cyiciro uyu ni umwuka w'imira umuntu ni umwuka ukubita umuntu kugira ngo ahindure icyerekezo cy'ubuzima bwe ni umwuka wakubise abantu benshi bahindura icyerekezo cy'ubuzima bwabo twarimo tuvuga ngo Samusoni impamvu tumufateho urugero muri iki gihe Samusoni yabaye intwari uyu mwuka uje umukubise ntiyahindura icyerekezo cy'ubuzima ahubwo arakomeza ararwana aranesha akomeza icyerekezo cy'ubuzima bwe niba mubwira ngo nawe hagarara ushikame urwane uneshe ntuhindure icyerekezo cy'ubuzima bwawe Yesu nashimwe cyane ntukangwe n'iyo ntare ahubwo nyuma hirya y'iyo ntare hari igitangaza cyawe Yesu nashimwe cyane uyu munsi tugiye kureba nanone iyi ntare cyangwa se uyu mwuka w'intare ni hehe yahuriye nawo Yesu nashimwe mbere igice cya mbere cy'inyisho kiravuga ngo uyu mwuka waje ryari noneho igice cya kabiri kiravuga ngo ese uyu mwuka cyangwa se iyi ntare yahuriye nayo hehe icya mbere hari ryari icya kabiri ni hehe Yesu nashimwe cyane uyu mwuka cyangwa se iyi ntare ahura nayo bacakiraniye hehe yarageze he urugendo yaravuye iwabo agiye aho yarambagezaga yaravuye iwabo agiye mu bafilisiti aho yari agiye kwerekana umugeni ariko se hagati yo kuva iwabo no kugera aho agiye kwerekana umugeni we hano hagati aho yahuriye n'iyi ntare bahuye he ese yaramaze kugenda urugendo rungana iki ese kuki intare yari iri ahangaha yari iri muri iki gihe ibi nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi Imana yacu nishimwe cyane dusome duhereye wenda ku murongo wa gatanu n'igice n'ubundi cya cumi na kane biravuga ngo hanyuma y'ibyo Samusoni amanukana na se na nyina bajya i Timuna bageze mu mizabibu yaho ahura n'umugunzu w'intare uramutontomera murongo wa gatandatu maze umwuka w'Uwiteka muzaho cyane ayitanyaguza nk'utanyaguza umwana w'ihene kandi nta ntwaro yari afite mu ntoki ariko ntiyabwira se na nyina ibyo yakoze Yesu nashimwe cyane ku murongo wa gatanu bavuga ngo hanyuma y'ibyo Samusoni amanukana na se na nyina bajya i Timuna bageze mu mizabibu yaho ahura n'umugunzu w'intare uramutontomera ni ukuvuga ngo ahantu bavuga ngo bageze mu mizabibu yaho Yesu nashimwe cyane ese iyi ntare urugendo bagenze rwa rugendo ntabwo rwari rurerure cyane zari hari muri mayiro eshatu ubwo nuko mu birometero bitanu bageze ahantu hari imizabibu baciyemo bagenda bakihagera ku kanya nibwo intare yazamutse imizabibu ni iki ubwo ngo imizabibu ni nkuko twavuga ni imirima bahingaga ahangaha bari bageze hari mu kibaya hasi Yesu nashimwe cyane bahingagamo imizabibu n'imbuto imizabibu ni imbuto cyangwa se ni ikimenyetso mbere na mbere cy'ubukungu iyo imizabibu ni ikimenyetso cy'ubukungu imizabibu ni imyaka bahinga bakarya bakuramo imbuto bakarya havamo ji bakanywa imizabibu muri iki gihe bari bahageze nanone hari mu gihe cy'uko imizabibu yari irimo yera Yesu nashimwe cyane nawe ngo turimo tubaza ngo iyi ntare yahuriye nayo hehe iyi ntare ya mwatatsi ageze hehe yari ageze ahantu hari imizabibu nubwo ngo ni hahantu ugera mu rugendo urimo ugenda wari ushonje aho ushobora kubona ikintu gishobora kuramira ugakomeza rwa rugendo aho ni ahantu hambere uyu mwuka wihisha ni ahantu mu rugendo rw'ubuzima bwawe ni ahantu mu rugendo rw'imibereho yawe ushobora kugera wumva gunaniwe inzara ikwishe ukaba wahabona nibura ipera warya ukaba wabona ironji warya rikagusubizamo imbaraga urugendo rugakomeza aha ni ahantu ugera ukaramirwa ni ahantu ugera ufite inyota ukaba wahabona ikintu cyo kunywa ukaramira ubuzima bwawe bugakomeza aho niho hantu ho iyo tuvuze ngo mu mizabibu cyangwa se biriwa ngo mu mizabibu niki ni ahantu bari bageze bashoboraga kuba babona nibura ironji bashobora kurya bari bashobora kuba babona nibura ipera ashobora guca akarya aho ashobora kubona nibura ikintu yarya kikaramira ubuzima bwe Yesu nashimwe cyane bahageze muri iyo mizabibu bakihagera ku kanya
ya ntare irazamu. Iyo tuvuze ngo imizabibu ni kimenyetso cy'ubukungu, ndabaha urugero muri buka umugabo witwaga Naboti yari afite uruzabibu wari umurima bwari ubutaka yari isambu ihinzemo imizabibu iyo yasigiwe ni wabo. Isu nashimwe cyane. Noneho umwami Ahabu aza kuyifuza kuko hari heza cyane, aramubwira ngo nahamuhe ahamugurisha. Naboti aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli, ntabwo nagurisha gakondo y'iwacu. Nubwo ngo umuzabibu ni umutungo, umuzabibu ni ubutaka, umuzabibu ni umwero uva ku butaka bwawe, umuzabibu ni ikintu gi ntabwo rwa ngo sindabyo zo kureba gusa, nubwo indabyo nazo ari business, ariko noneho umuzabibu ni ubukungu, ni ubukire. Yesu nashimwe cyane. Mu gihe bari bageze ahantu hari imizabibu, bashobora kubonaho imbuto barya, bashobora kubonaho babona icyo kunywa, ubuzima bugakomeza, niho hantu hari habunze ya ntare. Nagira ngo mbwire wowe nkurikiye, mu muzabibu wawe, muri urugendo rwawe, hari ahantu uzagera hari umuzabibu. Yesu nashimwe cyane. Mu rugendo rwawe hari ahantu uzagera hari imizabibu. Aha ngaha nuhagera muri imizabibu, uzahasanga intare habunze. Iyi ntare ntabwo yari ihari igihe cya Samusoni gusa ngo uyu munsi yararekeye, uko yari ihari cya gihe ya ntare, uriya mwuka wahabaye, uyu mwuka duhurira mu buzima bwacu bwa buri munsi, uyu ni umwuka ugamije gusubiza umuntu inyuma, ugusubiza muri ya nzara y'ejo hahise. Ni umwuka wongera gusubiza inyuma kugira ngo ya nyota wari ufite uyigumane. Ni umwuka usubiza inyuma kugira ngo ya nzara wari ushonje uyigumane. Ni umwuka usubiza inyuma kugira ngo za nzozi wari ufite zipfe. Ni umwuka ugusubiza inyuma kugira ngo ahandi wari ugeze utekereza ko ugiye gutabarwa byange. Ni umwuka ugutegera ahantu wari ufite ibyiringiro cy'uko nuhagera uzaruhuka. Bwoko bw'Imana. Ndabona ngo muri ubu buzima tubamo, muri uru rugendo rwacu rw'ubuzima, kuva aho utangiriye urugendo kugeza aho uzarusoreza, uzaca ahantu henshi hatandukanye. Hari ahantu uzagera, hari ahantu Imana itegura, hari ahantu Imana igenda ishyira ibiti by'imizabibu mu rugendo rwacu kugira ngo rizaturamire turimo tugenda. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo aho uzagera ugiye kugwisari, ya mbuto ihari izakuramire. Uko Imana yagiye itegura ibizaturamira muri uru rugendo, niko Satani agenda ategura imyuka izadukanga, izadukubitira ahantu tugiye gutabarwa n'Imana. Igihe Samusoni yari kumwe na se na nyina barimo bagendera urugendo, bageze ahantu bashobora kubona ikintu cyaramira ubugingo bwabo, bageze ahantu bashobora kubona ikintu cyaramira ubuzima bwabo, aho bageze bashobora gusoroma imbuto bakarya, niho basanze iyi ntare. Hari igihe mu buzima bwa buri munsi tubamo, ugenda urushye, uremerewe, inyota ikakwica, inzara ikakwica, ariko ukavuga ngo ningera ahantu hanaha, ndabizi neza hari ibiti bihaba, kandi kigenda igihe cy'umweru w'izi mbuto, nimpagera ndaza gusoroma njyeho, ntacyo ndiwe ntiwari. Ndabizi uru rugendo ndimo ndagenda ni rurerure, aha turi ni mu butayu, nta hantu twabona icyo kurya. Kera abantu bakigenda n'amaguru urugendo runini cyane, umuntu yashobora kuba avuye nk'aha ngaha arimo ajya nka Nyagatare, akaba atari kubyo ari byose. Ndabizi kuva aha ngaha ahantu ushobora kubona urugo, nageramo bakamfungurira, nageramo nkabona icyo kwicisha inyota, ni Rwamagana. Akava hano agenda, ariko azi neza ko nagenda Rwamagana hari umuntu uhatuye baziranye, ashobora gucumbika yakararayo, ashobora kugira bakamuha amazi akoga, ashobora kugira bakamugaburira akarya, ashobora kugira bakamusasira akaryama akaruhuka, ejo agakomeza urugendo. Niho ahandi ugiye wajya kugira ahandi Rwamagana watekerezaga, muri rwa rugo wari ugiye kwinjiramo ugasanga intare yashashe amajanja ku irembo. Niho urongera gutekereza ngo nyuma y'i Rwamagana nshobora kuza kongera kubona ahantu natabarirwa, ngeze nibura wenda Kiramuruzi. Wakwibaza urugendo ugiye kugenda kuva i Rwamagana kugera Kiramuruzi, ukarwongeraho rwa wundi ugenze kuva i Kigali kugera i Rwamagana, utari wabona amazi yo kunywa, utari wabona icyo kurya, birashoboka ko ushobora kugusari ukagwa ahandi mu nzira. Niyo mpamvu rero uko Imana igenda itegura aho uzacumbika muri uru rugendo, uko Imana igenda itegura abazakwakira, uko Imana igenda itegura aho uzagera ugatabarwa, niko Satani agenda naho hategura ibizagukanga, imyuka izagukubitira, intare zizatontoma mu gihe uzaba ugiye kugera hahandi ushobora gutabarwa. Iyi si tubayemo ni uko yubakitse bantu b'Imana.
ubuzima tubayemo no kubwubakitse aha handi watekerezaga ibyiringiro byawe ko ugiye kuhagera ugatabara ha handi waruzi ko ugiye kuhagera ukabona ikintu wumvaga kiribuze kuramira ubuzima bwawe wajya kwakandagira ho ngaho ukasanga intare yahaziritse uyu mwuka w'intare icyo ushaka ni ukugira ngo ukomeretse umutima wawe ni ukugira ngo uhindure icyerekezo cy'ubuzima bwawe ni ukugira ngo ukunanize Yesu nashimwe cyane ubwoko bw'Imana rero ngo uyu munsi nagira ngo nkubwire ngo hari icyo wakora igihe uhuye n'intare hari icyo wakora muri uru rugendo hari icyo wakwitwaza hari uburyo wakwitwara igihe uhuye n'uyu mwuka ibi ngibi bibaho hari igihe ndabaha ingero umuntu ashobora kubaho mu buzima bubi cyane bugoranye ariko ukavuga ngo nibura uku kwezi kwa gatanu wenda nubwo mu Rwanda kuri season yacu ubu ngubu ni igihe cyo gusarura imyaka ariko kandi iyi season yabitarenze muravuga ngo ibyo ari byo byose tugiye guhangana n'ukwezi kwa gatandatu n'ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa munani ariko mu kwezi kwa cyenda nibura icyo gihe imizabibu yacu izaba yeze muri icyo gihe hari ugutabarwa n'Imana kwacu ukihangana ukagenda wagera mu kwa karindwi ukagera mu kwa munani igiye winjira mu kwezi kwa cyenda hahandi watekerezaga ko ugiye gutabarwa n'Imana ukasanga intare yasamye igutegereje ibukanze wibuka ukuntu ugiye kongera gusubira inyuma wibuka kwa kuntu wari warihanganye wibuka wa mukandara wari wariziritse wibuka ukuntu wari warihanganye wareba ukuntu ugiye kongera gutangirira kuri zero ukumva ubuzima buranze aha niho abenshi bafatira ibyemezo umuntu akiyahura aha niho abenshi bafatira ibyemezo bitunguranye umuntu avuga ngo byanga bikunda narihanganye ariko aho bigeze kwihangana birananiranye Yesu nashimwe bimwe mu bintu biranga uru rugendo iyo ugiye kugera aha ngaha abari baguherekeje abo mwari muri kumwe bakubwira ngo ihangane abagufashaga abo wari warabwiye ngo nta kibazo muri iyi minsi ndashomereye ariko mu kwezi kwa munani nzabona akazi nimwihangane mumfashe muri aya mezi abanza mu kwezi kwa munani akazi kazaba gahari ndabizi neza nzakabona abaragufasha mu kwezi kwa kane baragufasha mu kwezi kwa gatanu baragufasha mu kwezi kwa gatandatu ariko baba batekereza ngo mu kwezi kwa munani uyu mutwaro wa kane akatwikoreye tuzawurambika hasi n'ibyiringiro ufite n'abagufasha ndiko babitekereza ahantu rero satani abera mubi iyo bigeze kuri cya gihe wari warababwiye ngo nimumfashe kugeza mu kwezi kwa karindwi mu kwezi kwa munani muzandeke nzabona ubutabazi ndabizi neza akazi ndakizeye itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani ba bantu bose bakakubaza ngo ese ka kazi kabonetse ukabwira ngo mwe yewe nagize ibyago bikomeye ntabwo kakibonetse iyo uhindukiye ba bantu bose urababura kubera icyo wabura intare yariziritse hariya ya yendi yagukubitiye akazi ntikaze ba bandi bari bagufashe bamuhekaga babandi bari bagushyigikiye babandi bari bakuri inyuma hihindukiye urababura baravuga ngo ibi ngibi ntawabyihanganira bantu b'Imana ndagira ngo mbwire ngo iyo ugeze aha ngaha abantu bavuga ngo ibi ngibi ntawabyihanganira iyo abantu bigiye Imana irakwegera hari ukuntu Imana ibigenza uko abantu batera intambwe bigira bakubisa niko Imana itera intambwe ibusanga uko bigira bakubisa niko Imana izi gusanga uko abantu bigira hirya niko Imana yigira hino Yesu nashimwe nicyo cyabaye kuri Samusoni ngo mu gihe yari ahageze ahindukiye intare itontomye se na nyina batagihari ngo ako kanya umwuka w'Imana umuzaho umwuka w'Imana amaze kumuzaho ngo afata ya ntare arayitanyaguza ngo ayitanyaguza nk'utanyaguza umwana w'ihene Yesu nashimwe cyane rero mvuga ngo muri cya gihe uhindukiye abantu ukababura nicyo gihe imbaraga z'Imana ziza ku buzima bwawe muri cya gihe abantu n'ubundi ntabwo Imana yaza abantu bakiguhetse iyo abantu bakujugunye bakigendera ni kubona ukuboko kw'Imana Yesu nashimwe cyane muri ibi bihe rero ndagira ngo ubwire ngo hagarara ushikame ntukango niyo mutuntu mu y'intare hari imbaraga z'Imana hari ugutabara kw'Imana hari imbaraga z'ijuru zigiye gutabara ubuzima bwawe Yesu nashimwe cyane hari igihe nanone uyu mwuka ukubita abantu ugacanganya ikintu ukibaza urugendo nari ngenze rugiye guhinduka ubusa imyaka yose nari nihanganye igiye guhinduka ubusa hari igihe hari abantu ba cyane cyane nka ababyeyi afata abana agafata nk'umwana akamutoza aba ngo uyu nguyu ni we nzasigira inshingano z'umuryango wanjye uyu nguyu ni we nzasigira business zanjye uyu ni we nzasiga kugira ngo azasigare areberera umuryango wanjye wose uyu nguyu ni we uzasigara ari jera cyangwa ari gerante w'imitungo yanjye yose ku buryo umurera nk'umuntu uzagusimbura
uko iminsi igenda yigirayo cyagiye umwana satira kwinjira muri za nshingano umutegurira nk'umubyeyi mu bwana bwe yakuze neza nta kibazo na kimwe yari afite ku ishuri yigaga neza discipline yari ifite yose ikenewe muri cyagiye arimo akura muri cyagiye umaze gusaza urimo wigirayo umusunika kugira ngo atangire kwiga utangire kureba uko ajira ya mitungo utangire kureba uko ayobora amanama utangire kureba uko afata ibyemezo mu bakozi utangiye kureba uko nibura cyakindi watekereje kigiye kuba wajya kubona ukubona wa mwana yadukanye urumogi yadukanye gusinda abaye ikirara niba ngo muri wa mushinga wateguraga muri imyaka y'ubuzima utangiye kwibaza niba ugiye kongera gutegura undi nanone wabihuza n'imyaka ufite ugasanga ntabwo bivaho niba uyu nguyu ananiye ngiye kongera gutangira gutoza undi wamugira inama ibyo yiga umujyanye kwiga za business ese ngiye kudeturuna uwarimo wiga ama science muzane kwiga business ese ngiye kuzana uwarimo yiga kuba wagomba kuzaba wenda engineer ngiye kumuzana mujyane asubiye muri management kuko uyu nayijyanye mu ndabona atakimaye umusaruro uyu ni umuntu ukubita umuntu ugukubita muri cyagihe warugiye kugera ahantu haleluya warugiye kugera ahantu wumva nibura umutima wawe uruhutse ahangaha niho bindi intare ya Samson ibi igihe Samson yari ageze ahantu ashobora kubona ikintu gishobora kuramira ubuzima bwe ashobora gishobora kumwongeramo imbaraga mu rugendo nkuko bw'Imana reba ngo Satani ni umugome ariko Imana yacu ishimwe ko yaduhaye umwuka wera w'Imana Imana yacu ishimwe ko yaduhaye Yesu Kristo mutabazi wacu iyo tugeze nk'aha bikomeye umwuka w'Imana araza iyo tugeze nk'aha bikomeye imbaraga z'Imana ziraza nagira ngo mbwire ngo wowe nkurikiye wowe uri mu bihe nk'ibi wowe ufite umwana nk'uwo nagira ngo nta kindi cyo gukora witekereza gutoza abandi ahubwo hagarara uhamagara Imana yo mu ijuru umwuka w'Imana namugeraho imyuka yari imuteye irahunga iyo umwuka w'Imana aje ku muntu imyuka mibi iramuhunga Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo babwire ngo ntabwo ntangira nababwiye ngo ibingibi ntabwo tubyiga nk'amateka. Ntabwo ari gucumuga ni ngo habayeho. Ahubwo turimo turiga izi ni inyigisho zidufasha mu buzima kugira ngo tubashe guhindura ubuzima bwacu. Ndagira ngo babwire abankurikiye bene umwuka nk'uyu nguyu ntabwo wo mu mubiri w'umuntu. Bene umwuka nk'uyu nguyu biragoye ko wabona hanze umuntu agenda. Biragoye yuko wabona umuntu agenda kuvuge ngo uyu mwuka arawufite kuko ni uyu ni umwuka utakubuza kwiga mumurikire neza ni umwuka utabuza umwana kujya ku ishuri ni umwuka utabuza umwana kuba yaba uwa mbere mu ishuri icyo utamwemerera ni kimwe gusa nuko azagera ku ntego y'ubuzima bwe uyu ni umwuka utabuza umuntu kujya mu rushako ntabwo gutangiye ni umwuka ukuza kuzagera ku nzozi zawe wari ufite muri rwa rushaka uyu ni umwuka utangira umuntu kugira ngo ahindure icyerekezo cy'ubuzima ko iyo ugeze ahantu uvuga ngo ibyo nari niringiye ntabwo bigikunze utangira gutekereza gushakishiriza ahandi by'umwihariko iyi ntari tontoma ni umwuka ukubita isi y'ubukungu bw'umuntu ni umwuka ukubita isi y'ubukungu bw'umuntu hahandi watekerezaga iyo imyaka yari igiye kwera kandi watekerezaga ko amatungo yaragiye kugwira kandi watekerezaga ko warugiye kubona kuzamuka mu ntera ahangaha ni uyu mwuka utangira kuza igihe Samson yari ageze hano mu mizabe arimo yerekeza itimuntu yerekeza aho yaragiye gusanga umufiyasi ageze hagati muri hagati mu rugendo rwe aho ageze yakabonye ikimutabara niho yantare yayisanze hari igihe umuntu nuba ngo urugendo rwo kuva iwabo kugera hano bageze ku mizabibu nta kibazo cyari gihari bagendaga neza baraganiraga n'ababyeyi bari bishimye nta kibazo bari bafite ikibazo cyabaye igihe bari bageze ahangaha ahintariye iyo uri mu buzima busanzwe wigendera wikorera akazi ukora ka buri munsi nta kibazo ugirana n'abantu baraguherekeza murajyana muraganira bimeze neza ariko iyo ugeze ahantu hashobora hagiye kuza ubukungu bwawe bugiye kuzamuka hahandi hageze yuko ugiye kubona promotion mu kazi nawe mwasangiraga saa sita nawe mwagendanaga iyo batangiye kumva amakuru avuga yuko ugiye kuzamuka umwuka w'imparo uraza muri bo nicyo cyagiye umwuka w'ishyari uzamuka nicyo cyagiye inzangano zizamuka nicyo cyagiye amatiko azamuka nicyo cyagiye amakosa yigeze gukora kera batangira kuyacukumbura
nicyo cyagiye atangira kuza intambara zikurwanya nicyo cyagiye batangira kwibukiranya n'ibyo wakoze ufite imyaka 2 cyangwa 8 abo mwagendanaga abo mwasangiraga abo mwakundanaga abo waganiriye cyane abo ngabo wari wabo wizeraga nibo ba mbere baza guhaguruka bakavuga ngo ntago uyu mwanya kwiye kujyamo uko giye kimwe hari umugabo umwe bigeze bendaga ku benda umugabo yari yagiye kumugira conseil yari aba conseil bakibaho noneho baravuga ngo uyu mugabo ndagira ngo afite umugabo w'inshuti ye reka tugere tumubaze ubuhamya bwe yari umuntu ucisha makeya tutajya ukunda kuvuga cyane witonde baravuga ngo reka tujye kubaza uriya kanaka n'inshuti ye magara nibura twumva ubuhamya mutangire aragenda baramubaza baramubaza ngo uriya muntu muvuga hiki ko ari inshuti yawe tubizi ko mugenda nako musangira ko ari wowe ushobora kumuzi neza kuturusha umuzi gute nawe abasubiza mu ijambo rimwe arababwira ngo uriya mugabo rero ndamuzi n'inshuti yanjye koko ngo ariko ikintu muziho kimwe gusa ngo ntagire isoni niyo gisubizo yabahaye noneho abandi batangira gukora analyse baravuga ngo umuntu utagira isoni si umuntu utagira isoni yaba umuyobozi niba umuntu utagira isoni nta kintu kibi yatinya gukora ashobora ko yajya mu isoko hariya akiyambura ubusa ko nta soni agira ashobora ko yarya utwo abandi ntabishyure kuko nta soni agira ashobora kuba ibyo yakora byose nta soni agira niba umuntu utagira isoni rero ntabwo yaba umuyobozi ariko bagiye kubaza uwo ari bizeye ko ari inshuti iyo uyu mwuka waje uwo wizeraga nk'inshuti yawe ni wowe mukira imbere y'abandi kuko bw'imana birambwira ngo muri uru rugendo turimo hari ikintu dukeneye gukora dukeneye gushudika ijuru cyane kurenza gushudika abantu dukeneye gusanga imana cyane kurenga gusanga abantu dukeneye kwizera imana cyane kurenza no kwizera ababyeyi batubyaye yesu nashimwe cyane kuko iyo ababyeyi bagutaye imana ntiguta iyo inshuti zigutaye imana ntiguta ahubwo aho ugeze bigukomereye niwe ubona gutabarwa kw'imana yesu wacu nashimwe cyane ubwoko bw'imana rero mbwire ngo hagati mu mizabibu hari intare yasamye hagati muri urwo rugendo rwawe aho imana yashyize ikizakuramira satani yahashyize ikizakigutesha uyu munsi ndakubwira ngo hagarara ushikame hagarara kigabo mu rugendo ugenda wizere ko hari intare ariko hirya y'intare wizere ko hari imana ijya ubasha kunesha ya ntare yesu nashimwe ntuzagende uba ngo muri urugendo ngendamo ibintu byose niho kunyerera ku itapi hari abantu bizagera intare zitontoma iyi ntare zatontoma ndagira mbwire ngo hari intare zitontoma ndibuka mbaho urugero rumwe hari igihe kimwe umwana twasenganaga yajyaga agira yari afite ikibazo cy'imyuka yajyaga imutera noneho uyu nguyu w'imyuka yateraga si we ngiye kubabwiraho cyane ahubwo yari afite mukuru we wabaga mu ntara we yari hano i Kigali mukuru we yabaga mu ntara noneho uyu mukuru wo mu ntara yari amaze gupfusha ubukwe inshuro eshatu igihe baramusabaga baraza bakarambagiza nibyo igihe kikagera igihe kigeze cy'uko ubukwe bugiye kuba bavuga ngo bajye kwipimisha sida bajya gupima bagasanga umukobwa arwaye sida ubukwe bukaba burapfuye bikaba uyu mukobwa akarahira abantu akavuga ati kereka niba sida umuntu ashobora kuyihumeka mu muyaga niba umuntu ashobora kuyinywa mu mazi byo birashoboka ko n'abanyarwaye ariko niba sida ica mu busambanyi kuva naho nitwa njyewe ntabwo ndasambana nta sida arwaye noneho bakongera hakaza undi musore bwa kabiri akarambagiza cya gihe cyagera bagasanga sida irimo mwakibaza ngo byaje kugenda gute haza kugeza igihe barimo basengera uyu murumuna we wabaga i Kigali abadayimoni baravuga kwa kundi abadayimoni bataka nibwo bahishuye ibanga ryo gupfa k'ubukwe bwa mukuru we baravuga ngo erega na mukuru uriya nta sida arwaye ngo ahubwo ni twebwe tubikora igihe abadayimoni bagiye bavuye muri uyu uwari uri mu ntara sida yaragiye rero ngo uyu ni umwuka ukubita umuntu ni umwuka ugukubita muri cya gihe ugiye guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe muri cya gihe ugiye guhindura imibereho yawe muri cya gihe ugiye gusohoka mu siruwateri ujye mu rushako umwuka uraza ugakubita niyo mpamvu iyi sida yazaga muri cya gihe umukobwa agiye gukora ubukwe mu gihe nta bukwe nta sida yabaga ihari muri cya gihe ko ndatekerezaho kugira ngo ubukwe bwe bwarapfuye kubera sida bongere barambagize bwa kabiri
nuko babaga basuye kwa muganga bagasanga nasi muri cyagiye uko bwekereje sida yarazaga muri cyagiye uko bumaze gupfa sida ikagenda hakongera none hakaza undi musore cyagiye uko bwegereje sida ikaboneka no kuvuga ngo ntabwo sida yazaga numwuka wo kubita uyu mukobwa kugira ngo ahindure icyerekezo cy'ubuzima abujya ngo gushaka ndabihebye aho kugira ngo mbeho gutya nambayirwa kuri iyi siko narwaye sida reka ngende nge kwiyahura biranye ndayirambire mu shuti y'Imana muri cyagiye umwuka wavuye umwuka wavuye kuri muri umuntu nawe Kigali nicyo cyagiye undi yabuhotse na barashaka Yesu nashimwe cyane iyi ni imyuka ikubita abantu muri cyagiye irimo ishaka kugira ngo uhindure icyerekezo cy'ubuzima bwawe ibintu byinshi mubona indwara nyinshi mwumva ntabwo ari indwara zisanzwe ahubwo byinshi ni imyuka abaganga barasuzuma laboratoire zikerekana ko umuntu arwaye indwara nyamara siyo ibi ni ubuhamya ni byabayeho hano tubireba ntabwo ari byo twasomye mu bitabo kuko nabo uvuga baracyahari sinashimwe cyane wenda nabo bari barankurikira barabyumva abo twari kumwe bazi iyi nkuru barimo barabyumva kuko ibi ni ibintu byabayeho abadayimoni bavuga ngo ntabwo uriya nta sida arwaye ngo ahubwo ni twebwe tubikora hari igihe umwana avuka umuryango ukennye ababyeyi bakagerageza umwana akaba umuhanga mu ishuri akiga akagira disipurine akitwara neza noneho igihe akazaba igihe ababyeyi batangira kumva ko ibyiringiro byabo nibura uyu mwana ariwe ushobora kuzatabara uyu muryango niwe ushobora kuzatabara barumuna bakabigisha niwe ushobora iyo ni sosiyete tuvukamo twese abanyafurika aho umwana mukuru urangije kwiga atangira kwigisha barumuna agatangira gufasha n'ababyeyi kandi bahari wa mwana ababyeyi bafitemo ibyiringiro wa mwana ababyeyi batekereza ko azabatabara wa mwana ababyeyi batekereza ko arushaho kuzahindura amateka y'ubuzima bwabo batekereza n'inzu bararamo na kakazi gato bari bavuga ngo akangaka reka tube twihanganye ariko namara kwiga azadushyira mu nzuzima wa wundi batekereza kandi uzamuka neza agaragaza ikimenyetso cy'uko bizashoboka muri cyagiye yarangije kwiga mushahara wa mbere akawuzana mu rugo bakaba bati mana uhabwa icyubahiro turagushima ko uyu mwana ni ukuri mwana muri cyagiye bakirimo bashima bategereje wa kabiri bazajya kubona bakabona umwana wataga mu rugo saa mbiri za nijoro avuye ku kazi saa moya atangiye kuza saa cyenda mu gitondo atangiye kubyuka saa mbiri n'igice saa tatu bajya kubona akabona inzoga ziramwishe urumogi ruramwishe ako kanya bakayibirwa ikibaye ntabwo ari ubugoryi bw'uyu mwana ni umwuka wamusanganiye muri ya nzira icyo si cy'uyu mwuka ushaka ni kimwe ni ukugira ngo uhindure icyerekezo cy'ubuzima bwe bantu b'Imana irababwire muri mureke dusenga Imana nimusengere abana cyane bibiliya inshuro nyinshi igaragaza umuzabibu Imana yagiye ikoresha umuzabibu ishaka gusobanura ikimenyetso cy'abana bayo ikimenyetso cya Isirayeli uko Imana yabarinze uko Imana yabanye nabo uko bayigomeraga nuko uko yabarekaga nuko wihana bikongera ikabagarukira rero nanone umuzabibu ugereranywa n'imbuto iva mu nda y'umuntu umuzabibu ugereranywa n'abana b'umuntu umuzabibu ugereranywa n'urubyaro rw'umuntu Yesu nashimwe cyane uyu mwuka ukubita Samusoni aho yari ageze hano hagati muri imizabibu igihe imizabibu yari yeze ntabwo baciye mu mizabibu muri cya gihe bayihingaga ntabwo hari muri cya gihe cy'ikibagara hari muri cya gihe cy'uko isarurwa cya gihe yari yeze imeze neza cya gihe abantu bashobora kwigiramo bakicara bakarya bakaruhuka nicyo gihe intare yagaragaye yabwira ngo hari intare zagaragara imbere yawe mu gihe cy'ibyishimo byawe biragusaba kwitegura mbere ukagenda n'intwaro zose z'Imana ukagenda na kwizera Imana ukagenda n'amasezerano y'Imana ukagenda n'umwuka w'Imana ukagenda nk'umurokore ukagenda nk'umukristu n'ugenda nk'abakristu bo muri iki gihe ugenda nkawe Yesu nashimwe cyane nicyo gihe cyonyine uzabasha guhangana n'iriya ntare nizo ntwaro uzitwaza hari ibintu bimwe dukoresha mu rugendo bibasha kubidushoboza kunesha umwanzi intwaro ya mbere ni ukumenya ko uri umukristo Yesu nashimwe ko bari muri Kristo Yesu abo ngabo ni ibyaremwe bishya iyo myuka yo mu bisekuru by'iwacu ntabwo dufiteho iyo myuka y'inyirakuru ntabwo dufiteho iyo myuka y'abarozi ntidufata kuko twe ntabwo turi ab'isi nubwo turi mu isi ariko ntituri ab'isi kuko dufite aho dukomoka haleluya dufite amaraso Yesu adutwikiriye dufite umwuka wera w'imana dufite imbaraga muri Yesu Kristo iyo tugenda dushize amanga ntabwo tugenda nk'abanyabwoba iyo ugeze ahantu nk'aha nugera muri iyi mizabibu intare zitangiye gutontoma abavandimwe batangiye kwigirayo inshuti zawe zitangiye kwigirayo uzahagarara ushika muvuge ngo ngende umurokore
ngende umukristo ntago ndu wiyisi wantare wowe impanga kuko ntago washobora haleluya hari ntare nizera hari ntare ngendana nayo ni ntare y'umuryango wa Yuda iyo ndi yitegeka intare zose iyo iri kumwe nanjye uyu nanjye tuvugana wantare we ntago watinyuka kunyegera kuko hari ntare nyantare haleluya hari ntare hari ustima ndiko igihe kigenda nyeri yari mugabo rw'intare ngo bamujugunye hagati y'intare arana nazo akimara kuhagera Imana yohereza intare nkuru haleluya hari intare nkuru y'abantu b'Imana hari intare ntoya ariko hari intare nkuru bayo mubwira ngo ni intare yahuye na Samson Bibiliya iravuga ngo yari intare ntoya cari yari intare y'igisore kibyiruka cari ntabwo yari intare nkuru bayo mubwira ngo hari intare nkuru hari intare y'umuryango wa Yuda ari we Yesu Kristo iyo niyo ntare tugendana nayo iyo uhuye n'intare ntoya iyo ubonye intare nkuru yigirayo uyu munsi najya nkubwira ngo wamurokorewe haguruka ugendane n'intare nkuru haguruka wizere intare nkuru haguruka wambara imbaraga z'intare nkuru haleluya nuhura n'intare ntoya zizigirayo iyi ntare ntabwo isaza iyi ni intare nyantare haleluya n'intare y'umuryango wa Yuda iyo uzuye umugara intare zindi zigirayo iyo yahageze ugendana nayo igeze mu ishyamba riguhinzira Yesu nashimwe cyane wakwibaza ngo se uyu munsi ni abantu barimo baribaza ngo ibi biriho kubaho ni ibiki niki kimbereye mu ruzabibu niki kimbereye mu bana niki kirimo gitontomeramo hagati niki kirimo gituma abana bahindura imitekerereze n'imyitwarire niki kirimo kingira abana ibira ayo mwe ngo hari umuka w'intare n'umutontomera mu bana ariko hari intare nkuru haleluya hari intare ushobora guhamagara muri aka kanya ukayibwira ngo wantarewe ngwino umwuka wayo nukuzaho uratanya buziriya ntare Yesu nashimwe cyane Bayo mbwire ngo ngwino haguruka shikama ambari baraga zima senga imana wizeye imana wisenga imana nkuko kanaka yisengaga aho gusenga imana nkawe haleluya ku imana iza gukoresha mu baraga za imana iza gukoresha nkawe bayo mbabwire ngo ndi musozi inyigisho ku gice cyo hepfo reka mbabwire ihurizo rimwe iryo Samson yatanga yarababwiye ngo kuko ama intare maze kumukanga amaze kwitanyaguza ababyeyi birukanze Samson ntabwo yirukanze ahubwo yarakomeje aragenda ajya mu rugo yari yararambagijemo ajya guhura n'umugeni we Yesu nashimwe cyane ngo muri icyo gihe arongera asubira iwabo igihe manukanye n'iwabo bagiye kuzana umugeni we Samson acyuza ubukwe amaze gucyuza ubukwe igihe bari bicaye arababwira ngo abamuzaniye umugeni abakwe bamushingiye n'abandi bararababwira ngo ndashaka kubayumbiza mu ryice arababwira ngo erega ngo ni mu ryica nzabaha imyambaro y'imyeru niyo gukurana ngo ariko nimutaryica ibyo nakabahirimwe muzabimpa barambwira ngo ngaho dusakuze arababwira ngo sakwe barambwira ngo soma arababwira ngo erega ngo mu muryi ngo havemo ibyo kurya Yesu nashimwe cyane arababwira ngo muri iki gihe cy'iminsi irindwi tuzamara hano muzabe mwarangije gusubiza iki kintu ngo muri wa mu muryi havemo ibyo kurya yarimo ababwira ngo irabaho igihe Samson yamanutse ngo arimo asubirayo ahageze ku murongo wa munani ngo abona muri ya ntare yatanyaguje hahandi ya ntare yapfiriye ngo agiye kubona abona hari n'inzuki haleluya ese nashimwe ndibaza ngo ese intare yari ntare bwoko ki ubundi nakwibaza ngo intare yakoraga iki mu mizabibu ko intare ntabwo zirya imbuto ese intare yakoraga iki mu mizabibu uyu mwuka ukubereye mu bana uyu mwuka ubereye mu buzima bwawe nubwo wibaza ngo urimo urahaba ushaka iki wowe ntabwo ukeneye kumenya icyo uwo mwuka ushaka ko ntiwakwibaza ngo intare yakoraga iki mu mbuto ko itarya imbuto hari impamvu yari yahaje hari impamvu y'uwo mwuka waje uyu munsi nje kukubwira ngo hagarara uhangane n'uwo mwuka kubita izo mbaraga mu izina rya Yesu izo mbaraga ziguhunge nujya kwibaza ngo kubera iki zaje ngo ntabwo zaje kuko nta sano ufitanye nazo hari umuntu twarimo tuganira arambwira ngo erega biriya bintu by'umwuka mibi mwe muvuga abarokore ngo bisanga umuntu ubyizeye ngo niba njyewe ntabyizera ntabwo byazamfata ndagira ngo mbwire ngo hari igihe bita wowe ubwawe utabyizera ariko hari uwasinye amasezerano nabyo mbere y'uko uvuka kandi iyo masezerano aracyahari uyu munsi bikuriyeho kubera isezerano rya sogokuru wawe uyu munsi bikuriyeho kubera isezerano rya papa wawe yakoze uyu munsi bikuriyeho kubera amasezerano y'ibisekuru uvukamo nubwo utigeze ujya gusinya ayo masezerano ariko bayasinya ayo masezerano aracyakureba uyu munsi Yesu nashimwe cyane ko uyu munsi dushobora u Rwanda rushobora gusinya amasezerano n'Ubushinwa yuko tuzishyura amadeni ya wenda mu myaka 50 iri imbere nubwo yasinye umunsi uzaba adahari abazavuka bakurikiyeho aya masezerano azaba bareba bazakora bishyura ayo madeni uyu munsi ntumbwire ngo ngewe ntabwo nigeze njye gusinyana amasezerano n'iyo myuka ariko hari abayasinye kandi niho wavutse uyu munsi ariya masezerano aracyakureba muri hariya hagati muri uwo mugunzu w'intare aribaza ngo ariko iyi ntare yari bwoko ki iyi ntare iri hano irakora iki amaze kwitanyaguza igihe yasubiyeyo ngo arungurutse hahandi Samson arimo agenda
asubiye itimu ngo ageze ahandi hari yantare ngo aratambika ajya kureba uyu munsi mbonye Samusoni namubaza ngo ese Samusoni wari ugiye kureba iki hari aha kuki atatekereje ko ashobora kuba hari indi ntare ya kabiri aho yahuriye n'intare ya mbere niba asubiye kujya kureba intare ya kabiri namubaza ngo ariko Samusoni kuzi ibyo wahuriye nabyo ubushize hano uri muri ahajya gukora iki Samusoni urenda kongera kurwana n'intare bwa kabiri nanone urajya gukora icyantu Samusoni nagira ngo ngira ngo Samusoni ikintu yari agiye gukora hari aha hariya ni ahantu h'ubuhamya haleluya ni ahantu umuntu yarwaniye n'intare ni ahantu wahuriye n'ikibazo gikomeye ku buzima bwawe ni ahantu wakuye imisare ku mubiri wawe ni ahantu imyenda yawe yacikiye ni ahantu wahanganiye n'icyari gikomeye ni ahantu inshuti zagutaye ziragenda ni ahantu abavandimwe bagutaye baragenda ni ahantu isi yaguteye umugongo ariko ni ahantu waboneye gutabarwa n'Imana Samusoni aratambika ajya kureba ageze arimo arungurukayo ngo agiye kubona abona harimo inzuki muri cya kindi cyendaga kumurya uyu munsi hagiyemo ibyo kurya haleluya niryo hurizo yari yabahaye arababwira ngo mu murya havuyemo ibyo kurya Yesu we nagira ngo ubwira ngo uyu munsi ugenda ubwira abantu ngo nimuze mbayihurizo haleluya nimuze mbabwira ihurizo mu ryice hahandi nari nguye hahandi nari yanyasamiraga hahandi nari ndiriwe hahandi nari ubuzima bwawe burangiye uyu munsi hari igicaniro cy'ubuhamya uyu munsi hari igicaniro cy'ubuhamya uyu munsi nahagera nkahimbaza Imana uyu munsi nahagera nkasirimba aho nari nguye aho nari ngiye gupfira Imana yahashyize ibintunga Yesu nashimwe cyane nagira ngo ubwira ngo ubwoko bw'Imana aho ngaho Imana nigutabara uzasubira ibyo uzajya kureba hahandi warwaniraga cya gihe hahandi wasiberaga cya gihe hahandi inshuti zagutaye cya gihe hahandi abavandimwe bagutaye cya gihe hahandi wasigaye wenyine ugahamagara Imana ikagutabara hahandi ijuru ryagutabariye hahandi utugezeho n'ubutabazi bw'umwana w'umuntu aho ukabona ubutabazi bw'ijuru aho ngaho ntuzahibagirwe aho ugiye n'ikigero uzasubira uzajya kureba uzongera uhafi muri ya karitsi uzongera ucemo aho ngaho wari aha ngaho wakomerekeye cyane aho kw'ibikomere by'ubuzima bwawe aho wambariye ubusa kuri uwo musozi aho wambarirwa kuri uwo musozi aho ngaho bagusekeye cyane aho ngaho bagutereye umugongo aho ngaho wakuye ibikomere byinshi kuko igihe Samusoni yavuye umubiri washaramburitse imisare y'intare ku mubiri arimo ava amaraso ku mubiri ariko umunsi ndagira nkubwire ngo kuri uwo munsi Samusoni yabonye intsinzi Yesu nashimwe cyane arababwira ngo ndagira ngo mbahihurize mu ryice ngo mu muryi havuyemo ibyo kurya baratekereza barabanga iki kintu ntabwo twagishobora ntawagishobora iryo ni ibanga ry'ubuzima bwawe Yesu nashimwe cyane iryo ni ibanga ry'ubuzima bwawe iryo ni ijoro ryawe wenyine waraye igihe abandi bari basinziriye igihe abandi bagonaga igihe abandi barotaga uri mu rwana n'intare muri cya gihe abandi batari bazi birimo biba wari ku musozi wa musozi warayeho cyagiye hahandi warwaniraga cyagiye hahandi wambariraga ubusa cyagiye hahandi waririraga cyagiye hahandi igihe abandi batari bahari igihe inshuti zitari zihari igihe abavandimwe batari bahari iryo ni ibanga ry'ubuzima bw'umuntu ni ibanga ry'ubuzima bw'umuntu ni ijoro wahuyemo n'Imana ni ijoro Imana yakwiyeretse ni ijoro Imana yakwiyeretse inshuti yawe ni ijoro Imana yakwiyeretse ni ijoro Imana yakubwiriye ngo rega ndi Imana sindi nk'abantu ni igihe Imana yakubwiye ngo rega birashoboka ko umubyeyi yakwijishira umwana mu bwoba akamuta ngo ariko njyewe ntabwo nzakureka niyo papa we na mama we baguta ngo ariko njyewe ntabwo nzaguta aho ngaho ni ahantu hari ibanga ry'ubuzima bw'umuntu aho ngaho ni ahantu hari igicaniro cy'ubuhamya bw'umuntu ni ahantu uzasanga umuntu ari mu rusengero ari umugabo muremure ari umugabo w'ibigango ari umuntu ufite icyubahiro mu gihugu ari umuntu ufite ububasha mu gihugu ari umuntu uyoboye igihugu yagera mu rusengero haleluya ugasanga yigaraguye hasi ikote ryagiyeho ibitaka ibyuya byamanutse yukwe ryibutse ahantu yageze ahantu muri cya gikanka cy'intare arimo arareba ahantu yari aguye arimo arareba ahantu ubuzima bwari bwarangiye arimo arareba ahantu n'uyu munsi abamwubaha baramuha kubera yuko yahageze iyo ataza kuba ryajoro iyo ataza kuba yantare yapfuye uyu munsi niwe wamureba ahangaha Yesu nashimwe cyane iyo yabyibutse uwo munsi yibagirwa icyubahiro yari afite Samusoni arababwira ngo byarabananiye yuko yamaze yarebye muri cya gikanka cy'intare ngo agiye kubona ahantu harimo inzuki ngo aragenda arahakurakuramo ubuki agenda burya ngo ageze ahereza na papa we ahereza na mama we ahereza n'abana ariko ntiyababwira aho yakwiye bwa buki aho ni ibanga rya hagumye ibanga ry'ubuzima bwe nagira ngo ngo gumana iryo banga afite y'Imana gumana iryo banga aho Imana yagutabari gumana iryo banga aho wone Imana bahereze barye nta kibazo hereza abantu ambika impfubyi ambika abapfakanye tabara abantu bagirire neza ariko ntabwo baza aho bikura afite Imana ntabwo baza amajoro waraye ntabwo baza amavi yakobotse ntabwo baza imisaro ufite ku mubiri si na ngombwa ngo wayimenye ntabwo ari ngombwa ko wabimenya icy'ingenzi ni kimwe gusa gumana ubusabane n'Imana yawe gumiza abizera iyo Imana yagutabaye icyo gihe gumiza ubane n'iyo Imana afite Imana gumiza ubane nayo ubwoko bw'Imana ndagira musoze mbabwira ngo ni data na mama bandeka
imana nakore ntago zandeka ni inshuti zandeka zikansezera zikagenda imwuka y'imana ntago uzamvaho ndagira amabwire ngo naho abakomeye bakureka imana izagumana nawe imana ngijeho umugisha bwoko bw'imana mugira amahoro y'imana ndagira amabwire ngo ukeneye inyigisho nanone ugende uje kuri YouTube channel ukore subscribe nizikurikiye zose uzazibona imana ngijeho umugisha cyane haleluya imana ibagire neza